Umuntu wese ku isi agira ubwoko runaka bw'amaraso. Ubusanzwe ubwoko bw'amaraso ni A, B, AB ndetse na O. Buno bwoko ushobora kuba negative cyangwa se narone bukaba positive, aho buri wese kandi abanga bavuga yuko byakabaye byiza aramutse azubwe mu gihe nyine yaba ntabwazi. Ibyo bikaba ari ibintu bishobora kugufasha mu bintu bitandukanye, ukaba wamenya ibyo ukwiriye kwitaho, yaba mu kurya, kumenya indwara za kuzahaza cyane, ibyo ukwiriye kwirinda n'ibindi byinshi bitandukanye. Bino byose bikaba bishobora kugendana n'ubwoko bw'amaraso bwawe. Utanibagiwe kandi mu gihe waba ugize ikibazo cyihutirwa cyagusaba yuko wahita uhabwa amaraso ako kanya. Reka muri kino kiganiro cyacu cyanone twifashishije ibitangazamakuru bitandukanye, cyane cyane ibyandika ku buzima, turebere hamwe ibintu bitangaje kuri buri bwoko bw'amaraso ndetse n'iby'ingenzi ukwiriye kumenya ku bwoko bwawe bw'amaraso. Ikaza buri hose nk'ibisanzwe ukaba ugiye kubana nanjye abayo Yvette Sandrine. Ubwoko bw'amaraso bwa O ni ubwoko bufite ibisanga amahirwe ku bijyanye n'ubuzima. Abantu bafite ubwoko bwa O, umubiri wabo kuri malaria ntabwo ari nk'abandi. Umubiri wa buri muntu wese ugira uburyo bwinshi ubanza guhangana kugeza byanze, maze umuntu akabona kurwara. Ubu bwoko bw'amaraso bwa O bwo rero nubwo ari bwo bwoko bwa mbere bukurura udusimba nk'imibu kuba byarya abantu, nyamara mu buryo butangaje bano bantu bakurura cyane imibu zikaba yabarya nibo bantu ba nyuma bazahazwa na malaria. Impamvu nuko amaraso yabo afite ubushobozi bwo guhangana n'ubwandu bwa malaria cyane, ku buryo ingaruka z'ino ndwara kuri bo ziba ari nkeya cyane kurenza ubundi bwoko, ndetse no gukira ino ndwara birihuta cyane ugereranyije nawo mu bundi bwoko. Ikindi kisumbuyeho nuko abantu bo mu bwoko bw'amaraso bwa O bano bafite ibyago bicya cyane byo kugira amaraso make mu mubiri, ari byo bizwi nka anemia. Ubushakashatsi bw'umwaka 2017 buno bwakozwe na World Congress on Acute Heart Failure bwagaragaje yuko abantu bagira ibibazo by'umutima kenshi baba ari abantu badafite ubwoko bw'amaraso bwa O. Bwanagaragaje yuko kandi abantu bafite buno bwoko bwa O niyo bagize bino bibazo by'umutima, atari ibibazo bibazahaza cyane nk'aho mu bundi bwoko bw'amaraso. Ibi rero bikaba ari byiza cyane kumenya uko wakwirinda ndetse ukanarinda ibyakwangiza umutima wawe byose, cyane cyane mu gihe utari muri buno bwoko. Aba banavuze ko abantu bafite buno bwoko aribo bantu ba mbere ku isi bafite ubuzima bwiza ugereranyije n'abandi. Abantu bafite ubwoko bw'amaraso bwa A ntabwo bakunda kurumwa n'imibu ndetse n'utundi dusimba two mu bundi bwoko bujya kumera nk'ubw'imibu. Ibi ngibi bizatangirwa ingero nyinshi, ariko kandi urugero ruzwi cyane, hari igihe mushobora kurara mu cyumba muri benshi hanyuma mwabyuka mugasanga mwese imibu yabazahaje, nyamara ariko runaka wundi ugasanga rwose nta n'umuntu umwe wigeze umujyaho. Birashoboka yuko uno muntu imibu itigeze igeraho na gato ari uko afite ubwoko bw'amaraso bwa A. Abantu bafite buno bwoko bw'amaraso bwa A rero ntabwo rwose imibu ikunze kubarya, ari nayo mpamvu ikigero cyabo cyo kurwara malaria kiri hasi cyane. Nubwo nyamara iyo malaria yabafashe bishobora kuba ikibazo gikomeye, imibu rero muri rusange igiye kurya umuntu ikabikurikira icyo wakwita nk'uburyohe, mu gihe indi mibu yo ikurikirana amaraso. Imibu y'imigabo ibishaka uburyohe mu maraso y'umuntu kugira ngo ibashe guhaga, ni mu gihe imibu y'ingore yo ibishaka proteine ziri mu maraso yacu kugira ngo ibashe gutera amagi yayo. Kubera ko rero imibu y'ingore ari ibishaka cyane kororoka, usanga ibishaka uko yabona ayo maraso, amaraso arimo proteine nyinshi. Abantu bafite rero buno bwoko bwa A bahita bajya mu mahirwe yo kuba amaraso yabo ino mibu y'imigore itayakunda. Ni mu gihe ubwoko bwa O bwo bwikubye kabiri mu gukundwa n'imibu ugendeye ku bundi. Ubwoko bwa B ndetse n'ubwoko bwa AB ubu ngubu nabwo buri hagati na hagati, ukaba ari kuwavuga yuko nubwo budakundwa cyane n'imibu ariko kandi abangaba bakundwa nayo cyane ugereranyije n'aba A. Abantu bafite ubwoko bwa A ndetse n'aba AB cyangwa se nanone n'aba B gusa, abangaba bagereranyije usanga ba A bari hasi cyane yo kuba barumwa n'imibu. Imibu ikaba izi gutandukanya ubwoko bw'amaraso bivuye ku biba byadusohotsemo, maze ikamenya uyu ugomba kurya ndetse n'uyu ugomba kureka cyangwa se n'uyu utagomba kwitaho muri ako kanya. Ingaruka za alukoro ku bafite ubwoko bw'amaraso burimo A ni ukuvuga A ndetse na AB, izi ngizi ziba ari nyinshi cyane ugereranyije n'abandi. Ingaruka z'inzoga kuri buri bwoko bw'amaraso ni nyinshi kandi rwose ni mbi cyane.
gusa ku bafite ubwoko bw'amaraso bwa A ndetse na AB abanga usanga ari ibindi bindi mu bushakashatsi bwakozwe mu mwaka w'1978 kubijyanye n'ingaruka z'inzoga kuri buri bantu ugendeye ku bwoko bwabo bw'amaraso bwerekanye uko ari isano ikomeye y'abantu bafite ubwoko bw'amaraso bwa A ndetse no kugirwa ingaruka nyinshi no kunywa inzoga zirengeje urugero. Ubushakashatsi bwavuze ko abantu bafite ubwoko bw'amaraso bwa A mu maraso yabo nubwo benshi bakunze kunywa inzoga cyane nyamara abanga bakuru ndi ruhande ngo ni nabo zikunze kugira ingaruka cyane. Hafi kimwe cya kabiri cy'abantu bose ku isi abanga bafite bakteri yitwa H. pylori mu gifu cyacu. Nyamara abantu bafite ubwoko bw'amaraso bwa A ndetse na AB abanga bashobora kurwara indwara zivuye kuri iyo bakteri cyangwa se nanone izo ndwara zikaba zakongezwa imbaraga nyinshi n'inzoga nyinshi izo nyine tuba twanyweye. Muri izo ndwara abantu bashobora kurwara harimo na kanseri y'igifu. Ibi rero nibyo bituma abantu babo n'ubwoko bw'amaraso basabwa cyane kwirinda inzoga kurenza abandi kubw'ibyo byago zishobora kuba zabateza. Niba uri umuntu ufite ubwoko bw'amaraso bwa A cyangwa se nanone bwa AB uzasanga yuko niyo wasangiye n'abantu inzoga kenshi ari we bikunze kugira ingaruka kubarenza. Ibyo bikaba bishobora guterwa n'ubuzima bwawe cyangwa se nanone n'ubwoko bw'amaraso bwawe. Kubijyanye n'umuhangayiko nabyo bishobora gutandukana bitewe n'ubwoko bw'amaraso bw'abantu nabyo bikaba ari ibyemejwe n'ubushakashatsi. Guhangayika ni ibintu bisanzwe cyane ku bantu bose mu gihe hari ibintu usabwa gukora ariko kandi umubiri wawe ukaba utarimo kubasha kubikora. Muri ako kanya nyamara hari ubwoko bw'amaraso bufite cortisol nyinshi cyane. Uyu nguyu akaba ari umusemburo ahanini uterwa n'umuhangayiko cyangwa se gutekereza cyane ariko kandi biganisha ku bibazo. Ubushakashatsi rero bwerekanye yuko abantu bafite ubwoko bw'amaraso bwa A abanga bahangayikishwa n'ibintu byinshi birimo n'utuntu dutoya cyane. Ibyo rero bikaba bituma bashobora kuba mu bambere bafite stress nyinshi ndetse no guhangayika cyane kurenza abandi. Ni mu gihe abantu b'ubwoko bwa AB ndetse na B bari bisanzwe ariko kandi mu gihe b'ubwoko bwa OBO abari bo bafite cortisol nkeya cyane mu mubiri wabo. Ibyo ngibyo bikaba ari ibintu bikunze gutuma batagira stress nyinshi ugereranyije n'abandi. Kubijyanye rero n'uburyo abantu bakwirinda umuhangayiko w'abahanga bagira abandi inama bavuga yuko abantu bafite ubwoko bwa A ubwa AB ndetse na B ari byiza yuko bakora meditation cyangwa se nanone yoga dore yuko ngo ibindi byo byafasha kurwanya stress cyane cyane yuko bibatera umuhangayiko byinshi bafitanye isano no gutekereza. Umujyawo mu bwoko bwa OBO ari byiza gukora siporo zirimo nko kwiruka ndetse n'izindi zisaba imbaraga kugira ngo babashe kurwanya iyo stress. Imyitwarire y'abantu burya nayo ngo ntabwo ari mugendeye ku bwoko bwabo bw'amaraso. Abahanga bavuze yuko abantu benshi cyane ku isi bizera yuko ubwoko bw'amaraso ubwo bushobora kugira ingaruka ku miterere yawe. Bamwe mu bahanga ibyo ngibyo babyemeje ijana ku ijana ariko kandi abandi nubwo bavuze yuko koko bishoboka yuko umuntu ashobora kwitwara bitewe n'amaraso ye ariko kandi abantu batana kwirengagiza yuko umuntu yitwara nanone ahanini biterwa naho yakuriye cyangwa se nuko yakuze yisanga. Aba bahanga rero bakaba baravumbuye uburyo abantu bashobora kwitwara bavuze ko abantu bafite ubwoko bw'amaraso bwa A ari abantu bazi ibyo kuvuga ndetse no kutavuga bakaba ari abantu b'abahanga cyane. Ni abantu bubahiriza igihe bakanubahiriza gahunda kandi cyane cyane ku bintu bubashye. Bano bantu bafite ubwoko bwa A bifuza yuko ikintu cyose bagiye gukora bagikora neza cyane. Ni abantu bazi gupanga neza ibintu bakaba ari abantu bifuza yuko ibintu bigomba kuba biri ku murongo bakagira amakenga ariko kandi bakanagira amakantu ko kwiyemera ari nabyo bikunze kubatera cortisol nyinshi byo twabonye haruguru. Ibi rero nabyo bikaba bikunze gutuma barwara indwara zizwi nka OCD cyangwa se obsessive compulsive disorders zikaba ari indwara zikunze kugira aho zihuriye no kwistressa cyangwa se no gutekereza ibintu birengeje urugero. Nibujyawe afite ubwoko bwa B abangaba n'abantu bakunda cyane kwitegereza bikomeye abangaba kanakunda kandi kwita ku bintu mu buryo budasanzwe. Abantu ba AB baba ari abantu bikunda cyane ariko kandi bakanamenya cyane iby'abandi bifuza. Ibyo rero bigatuma nko muri business babasha kumenya ibikenewe ku isoko kuko ari abantu bazi guhanga udushya bazi gukurikira intego zabo. Abantu kandi bakaba nubwo bikunda ariko kandi banagira impuhwe zituma banga kurebera umuntu arengana ngo maze wumve baratuje. Bano bantu kandi bashobora kuba abantu batariba cyane ibyiza mu mubano ahubwo bakanita ku bibi. Ibyo bikaba ari ibintu bishobora gutuma bagorwa cyane no kugira inshuti batagirana ikibazo. Usanga kenshi mu rukundo cyangwa se na mu bucuti busanzwe bano bantu bakunze kugirana ibibazo n'ababo ba hafi. Abantu bafite ubwoko bw'amaraso bwa AB uzasanga ikibaranga cya mbere ari uguhindagurika. Ibyo rero ukaba usanga kubamenya ari ibintu bigoranye cyane.
uretse na utapfa kumenya bano bantu bafite abe ubwabo nabo kwimenya ni ibintu bigoranye cyane wafatuje gero gukorera ibyiza ruko kwiyumvisha yuko nakintu nakimwe kwisa dafitiye ubushobozi ko buri kimwe cyose bashobora guhinduka amazi bakagikora aba bifite mu bwoko bibiri bw'amaraso bifite mu bwa A bakanigira mu bwa B abantu bafite ubwoko bw'amaraso bwa O n'abantu bakundi tumanaho cyane ndetse no kuganira bano bantu bazi gutega amatwi ariko kandi nabo bagakenera umwanya wo kuvuga n'abantu bagira icyizere bagakunda gukenerwa kandi bakaba koko bahakubereye mu gihe cyose nawe ubakeneye n'abantu bazi kuvumbura ariko kandi nanone badakunda gukomeretswa kuko ibyo byo bishobora kubakoraho cyane maze bakaba bakwihorera bano bantu banga cyane guhemuka nabo bakanga cyane umuntu wese wabahemukira bashobora kuvuga nabi kandi bakaba ari nabo bantu nanone beza mushobora guhura mu mibanire aba bakaba bakubera inshuti nziza cyane ariko kandi uko bakubera inshuti nziza cyane ni nako bashobora kukubera abanzi mu gihe wabahemukiye mu buzima bwabo banga guhemuka ndetse no guhemukirwa ubwoko bw'amaraso bwagiye bugira kinini cyane bukora mu bihugu byinshi ku isi ndetse bikanageraho umuntu atangira gufatwa ukundi bitewe n'ubwoko bw'amaraso ye nubwo henshi muri Afrika usanga ibintu bijyanye n'ubwoko bw'amaraso ari ibintu bisa nk'ari bishya cyane mu matwi yacu nyamara mu bihugu bitandukanye byateye imbere cyane cyane ibyo muri Aziya nk'Ubuyapani mu myaka y'1920 anga hakozwe ubushakashatsi n'ubushakashatsi bwagaragaje uko ubwoko bw'amaraso uko umuntu ateye ibyo byo bishobora kugira n'isano aba berekanye uko imitekerereze yawe ndetse n'uko wiyumva ibyo byo bishobora kugendwa n'amaraso yawe ibyo rero bikaba byaranaje gutuma mu bihugu bitandukanye nk'Ubuyapani ndetse n'ibindi bihugu bituranye nabwo kugeza amagingwa yaba ngaba batanga akazi bagendeye no ku bwoko bw'amaraso aba ngaba bagendeye ku bwoko bw'amaraso yowe bagiye kugaha aba bizere ko bigira ingaruka zikomeye mu mikorere y'umuntu bitewe n'amaraso ye muri Aziya nk'iyo ugiye kwaka akazi kandi wujuje ibisabwa akenshi akurikiraho kureba amaraso yawe aba bizere ko afite amaraso yo mu bwoko bwa A bakunze kuba ari abahanga ndetse bakanagira umutima mwiza iyo umuntu afite B nta mahirwe menshi bafite yo kuba yakora akazi gasaba nyine abafite imiterere yo mu bwoko bwa A bitewe n'uko babyizera bizere yuko kandi bafite ubwoko bw'amaraso bwa O abangaba bafatwa nk'abantu bagira amatsiko cyane abanyabuntu ndetse n'abantu bahagarara ku cyo bemera kandi ntibahindurwe n'abandi ibyo rero bikaba ari ibintu bituma utapfa kubona akazi ahantu hose bisaba yuko uri umuntu utuje buno bushakashatsi kandi bwagaragaje yuko abantu bafite amaraso yo mu bwoko bwa AB baba ari nk'abanyabugeni ariko kandi bikaba ari ibintu bigoye cyane gukorana nabo kuko ngunabwo ari abantu bumvikana cyane ndetse bashobora no kugora kubera yuko kubamenya nabo ubwabo batiyizi ari ibintu bitapfa gukunda muri Aziya rero bitewe n'uko bizera yuko abantu bafite ubwoko bwa B ari abantu batangaje kandi bihariye usanga abantu bakunze guhabwa akazi n'abantu bakeneye abantu bafatwa nk'abafunga mutwe ugasanga nk'abantu bafite ubwoko bwa B nibo manager ugasanga abantu bafite utundi tuzi tuba nyine twihariye dusaba ko umuntu afata imyanzuro yihariye kandi imyanzuro idasanzwe ibyo bikaba ari ibintu bitandukanye no kwindi migabane nk'Afrika abantu bafite ubwoko bwa B ndetse na AB ni bakiya cyane ku isi akenshi usanga bitewe n'agace ubwoko runaka bw'amaraso ari bwo bwinshi cyane kandi ari bwo bwiganje muri ako gace impamvu nuko nyine nk'uko bizwi ubwa O buhora bukenewe cyane akaba nayo impamvu benshi ku isi bishyizemo yuko muno bwoko bw'amaraso ari bwo bufitwe n'abantu bake cyane ku isi nyamara ibyo ngibyo ntabwo ariko biri ahubwo abantu bafite ubwoko bwa O nabo benshi cyane kuruta abandi gusa kuko muno bwoko bw'amaraso buhora bukenewe kandi atari abantu bose bifuza gutanga amaraso usanga ari cyo kintu gituma abantu bafite muno bwoko bw'amaraso bafatwa nk'abantu bakenewe cyane kuruta abandi nyamara mu kuri guhari nuko ubwoko bw'amaraso bwa B ndetse n'ubwa AB ari bwo bwoko bufitwe n'abantu bakiya cyane bivuze yuko niwe ufite buno bwoko uri umwe mu bantu bafite ubwoko bw'amaraso bake cyane ku isi ikindi kintu abahanga berekanye kandi gisa nk'igitangaje ndetse kihariye abahanga bavuze yuko ubwoko bw'amaraso bwawe ushobora kugutegeka ibyo ukwiriye kurya cyane ndetse n'ibyo ukwiriye kurya gahoro hari abantu zibajyana muri siporo maze bakarya ibintu bimwe bose bagamije kunanuka ariko kandi bikarangira runaka gusa ariwe bikunze birashoboka yuko umwe muri bano afite ubwoko runaka bw'amaraso ibyo rero bikaba ari ibintu abahanga bavuze yuko n'ibijyanye no kurya ari by'umubiri wawe ukeneye kugira ngo ubashe kunanuka mu gihe nyamara runaka batari byo byamunanura no kubyibuha hari iby'umwe runaka arya maze akabyibuha ariko kandi we yabirya ntabyibuhe bitewe n'ubwoko bw'amaraso ye ibiryo urya rero
bikaba bishobora gutanga ingaruka zitandukanye ku mubiri wawe bitewe n'ubwoko bw'amaraso yawe ndetse n'ubwa runaka. Aba bavuze ko ngo uzasanga abantu bafite ubwoko bw'amaraso bwa O akenshi bakunze kwifuza ibijyanye n'amatungo bifite proteine nyinshi. Gusa bavuga yuko nyamara ari byiza yuko byakabaye imboga, imbuto ndetse n'amazi ahagije. Ibyo ngibyo akaba ari byo bakabaye barya cyane. Bano bahanga banavuga yuko abantu bafite ubwoko bw'amaraso bufite A, ni ukuvuga ubwo A ndetse na AB, abangaba kenshi uzasanga bakunze kwifuza ibirimo inzoga ndetse n'amasnacks atandukanye. Aba rero ibyiza kuri bo ni ibirimo inyama z'umweru cyangwa se biva mu nyanja. Ni mu gihe kandi bano bahanga batangaje ko abantu bafite ubwoko bw'amaraso bwa AB, B ndetse na A bakwiriye kwibuka yuko badafite acide nyinshi mu gifu. Ibyo ngibyo rero bikaba byiza cyane kuri bo baramutse bahisemo kwirira tofu, imboga ndetse bakagabanya alcohol ndetse na cafe, kandi bakagendera kure ibintu byose birimo nk'itabi. Tuzagaruka birambuye ku biryo umuntu akwiriye kurya bitewe n'ubwoko bw'amaraso ye ndetse n'ibintu byakubera byiza cyane ku bijyanye no kwitaho bitewe n'ubwoko bw'amaraso bwawe. Wakoze cyane gufata uno mwanya warangiza ukora natwe muri kino kiganiro cyacu cya none. Ikiganiro cyagarukaga ku byihariye abantu bakwiriye kumenya ku bwoko bw'amaraso bwabo. Wari kumwe nanjye Abayo Yvette Sandrine.